ufite ntabwo ukunda umukobwa guparinga ariko uragomba kuba yitonze nanjye noneho ndi umusazi tukakuraga nkulinga dawe insengero rero muramwumva ko ubu se nka Brenda urabona muhuje imisho cyangwa wapi nta kirimo Brenda ni sawa cyane oya nzi niba kwagaragara atari kwa mizi batakuyambye agaragara gute nyine agaragara nk'umuntu uto ubaye ufite nka sister wakaba umu lesbienne nta mutum na rusha ku na mugi inama yo kuntu yashaka ku mu lesbienne uri serious ufite umulesbienne nyine utaciriritse umulesbienne class eh ufite sister wakaba umu lesbienne wambwira uti nibura nurya n'imbwa ry'inzungu agatona wa blinda nk'abariya nibyo jana bizima nk'amujyana inama nyine ukuntu ari nka bro wawe saka umuge na eh na jenga ati bro usuri bimeze tazagira ubige y'ubugoryi nge na ugira mu mwongo basi niba bibaye niba ige nyine bigenzi ma na eh The Choice Live bamwita Dies Dora eh Shako bre reka nkubwire abari itandukana hagati y'umustar n'inzererezi z'abanyamakuru n'inzererezi z'aba DJ urukumbu niba nkuru mwana cyangwa ariko aba DJ bavanemo aba DJ bari bafite uburyo abahanzi n'ibintu ntukagire bari aba DJ nabo barakacana ni nk'igiki wakunze cyane babonge no Balenciaga bro ntacyo ntakunze ariko no Balenciaga irarenze nanjye mvuze ngo cyane n'umukandara ni bosana wajyanishije amasheneti nyine aba bantu baba bafite uburyo bumva neza impamvu ari abahanzi ari abasitari ari abantu baba influence cyane ese nta kuntu andi mashusho akurikiraho inkweto zaguma mu ziriya tukajya twirirwa tukajya ku ruhande tukajya tubigera mu gikari ni sawa cyane DS urasa neza wambaye neza kabisa ako buri uhahira imwa thank you nge ni yangsi designer wabikurikiranye mudusa neza twese aba yangsi designer yo mubyi aba mwese wowe nange abahanzi benshi artist twese dushima yangsi designer yataha byari kuba ibintu bikomeye cyane byari kuba ibintu bikomeye ese buri ya yangsi kabahanzi benshi ubusanga ari ubambika nuko ari we uzi neza ibyangwa by'abahanzi cyangwa nuko ari we urereza abahanzi kurusha abandi bantu okay wowe ndumurusha ntabwo turamumenya ariko nyine so far ni we twemera nk'umuntu wa danje muri ibi bintu bya fashion isaho cyane ikimuri cyawe cyagenze gute se ni fresh cyane neza iyo nasohoye akaririmbo ngiye mbona yishimye byaha eh nanjye iyo nasohoye rwose ikiganiro mba numva meze neza buriya ntabwo wasohora ngo ubure kumera neza ikiganiro indirimbo Lyrics zanjye nduzi kwandikira ndiyandikira nge ndiyandikira songwriter kariya karirimbo kavuyemo karimo akantu ngo naked nkunda kukubona wambaye ubusa harya niko bavuze aya mba numva ntifuza kumubona yambaye ubusa actually the lyrics ni ndirimbo nanditse ngende kukonshora ushobora ni na show story somehow ushobora gukurashinga cyane ariko ukabona gifite nyine ibintu byinshi nyine bituma harimo ibintu by'imipaka kugira ngo nimuhuze nicyo cyane ukabona ni nk'ibihe uburyo ko ushobora gukunda icyana ariko ukavuga ati ibi bintu sha imico ugasanga ntabwo muhuje imico tu wowe uri mu ntoki mu buzima busanzwe ntabwo undi mukobwa umeze nkanjye wowe umeze ute mvugira abantu turi kureba televiziyo kano kanya nyine ndikubwira opposite uri umu op tutaduka nyine ngende umuntu ndi hot ndi mu artist ndi mu bintu byinshi yo nyine ukubona wameze gutyo Ufite nako kunda umukobwa guparinga ariko urako. Umukobwa yitonze nanyi noneho ndu musazi tukakuraga nkulinga dawe. Insengero rero muramwumva ko ubu se nka Brenda urabona muhuje imisho cyangwa wapi nta kirimo. Brenda ni sawa cyane. Oya. Nzi niba kwagaragara atari kwa mizi. Batakuyambye. Agaragara gute? Nyine agaragara nk'umuntu utajya mu bintu. Ariko nibyo. Ntumve ibintu nyine. Wowe mbari inyuma. Yavuze ariko ibyo yavuze ntabwo dushobora kubyumva batakomeze nyizere gutyo ntabwo nyarwanda ngo uhige imyobo ariko Brenda man aritonda Brenda aritonda n'uko ugira umutima mwiza arambona rata muri kristal wapi nanamufuruza arambona muri kristal nanamufuruza akakumfuruza bako oya bako oya ariko buriya ntabwo wabihora ntabwo wabihora oya kamuge iyo ufunze umuntu ntabwo ufunze baku uhita abantu ufurenga mpita muri akiyo fulani yanjye itari ikeneye oya
wibaze ko ntabibonye nago abibona rige kandi azayikure oya mana we oya mumbabarire ndisiguye ubu kandi wabona hari nk'abandi bantu mbabarire pe ntabwo nigeze nyibona I swear to God ntabwo nigeze nyibona nari I'm following some day. I'm not the picture. I'm not the one that got to be there. Oh yeah, I'm not going to be there. Diaz is not open, God. Very open. Barahari ugasanga okay yarabyaye ariko still no more lesbian. Oya nuko atavuze ngo niwe ntago tuvuze ko karibu. Turavuga wenda young generation bari ntago zikina ko kondo bari too much byatanje na mfite igitekerezo ariko nyine nkuko nakubwiye nyine man no kushaka uburyo ahubwo wenda bine byakubabaza nushaka uburyo nyine birangira nyine ko ukabyakira ya. Nako na kindi kintu wakora man iyo umuntu ayisema ayisema nuko ibabariza ubusatu. No, Brenda, oh, Miss Nibuka, Brenda was saying, where are you going to go? No,
Nasa nawe shape bwo. Ah nibyo, nibyo nyine ko ntakindi gihari cyo kurwana. Yeah. DSDora, umuntu nyine utangiye like kuzamuka cyane muri mu bintu by'ubuhanzi ndetse no muri industry yo ku muhanzi. Nabonye ahantu bavuga ko Kizito yaje nk'umuntu uje kugufasha. Nyuma yuko yumvise ko Watifi yabaye indirimbo nziza ndetse muyikorera na remix. Wo bifata gute Kizito? Kizito yambere mukuru wanjye muri industry nyine ameze nk'umbrother wanjye twarahuje cyane. So rero nyine yifuje ko yamfasha agira itafari ashyira ku muziki wanjye aravugana na karakara nyuma kandi nashyira muri basi yanjye. Ndamushimira cyane, ndamushimira, muramushimira n'ubu ngubu nubwo abyanga atabikunda we. Ariko muramushimira mubwira thank you. Ni kuko nagize hari abantu benshi twahuye, ariko twaduhuye mu industry. Hari benshi twahuye nyine batigeze bagira umutima. Kandi twarahuye wenda banamurinze bamurusha n'izina cyangwa se iki. Ariko we ubwe yafashe initiative yo kuvuga ati reka ngewe mfashe DSDora ibintu bya danger big up myself. I'm going to go to the next one. Sutse muri studio ariko nako namfite ntawe nanicye muri studio abantu bari gukora indirimbo ngireho idea ndeke kuyivuga nyine ndeke no gukira uwo musanzu wanjye cyane cyane ko ndabona yigeze mic so rero nasanze gukora golo mitamo nyine ngukita idea y'abantu banze muri studio bafite vibe nyinshi ngukita vibe nyinshi abikunda arambira rero se gwatse kwazanya tugahura tukabicilinga fresh so ndavuga why not tu you know no mwumvisha nyine project yanjye Watif nanye ariko ifite beat empty kuko hano ndi muhanzi nashaka gushyiramo kwezi kwabyumvikanye nubwo atabonetse arangije nyine ahita mbwira no soretse nk'iki tukabikora ubwo seriously ambwira fresh cyane nge naza tu tujya mu kazi gutyo none se ni nde muhanzi wundi wateganyaga gushyiramo nashaka gushyira nawe panze na Ishkevin kuko Ishkevin ari nawe ari umubrada wanjye se nshaka gushyiramo Ishkevin ariko ntabwo bitewe n'uko ni busy guy ariko ntiyabuzemo gakeya ndavuga like to do cancelling a project after ndi mu project ari kwitaho nawe du cancelling a project dupanga kuzakora indi project nyine nayimwumvishe nka drafting a project yabaye cancelled nikahisemo kwita ijyamo rero yego ibyo byose Pasi abantu bamumenye vuba wenda ari ku bundi mbere bari bamuzi muri TNP ariko bamumenye nka Pasi Kizito kubera wenda indirimbo atangiye gukora nka single cyangwa nk'umuhanzi uri gukora kariyeri ye ari wenyine ni iki ubona cyakorwa cyangwa first of all bitanga icyo umuhanzi watangiye muziki imbere akoranye n'umushyashya ya ikintu bitanga dusharinga ama abafana nubwo ngiye mfite nifite bake ariko hari abanje nabo nanjye amashyarenze kuko ngiye afana banjye n'aba teenagers abantu batoya cyane kandi na Pasi nawe nago aba bafitemo benshi kandi nanjye none mu bakuru bakunda Pasi nanjye nago nabi bafitemo tu we Pasi none abafite no muri rusange both rero ndakekeza ko ku giti cyanjye hari ikintu byamariye kinini yansharinze audience yiwe nanjye nyine mukuru asanga namusharinze akanjye gakeya none se hakora iki kugira ngo tubone izo collaboration nyinshi birasaba imitima nk'iya Pasi nk'imitima bakatwohereza amakontineri bakadudana imitima ya Pasi Kizito bwagiye kugufasha gute arajya gufasha kuzajya gusohora indirimbo actually ni nk'uko nyine nawe na baba ni nk'umubrother nawe ibintu bya danje ngo by'impapuro n'ibiki oya nyine aramfasha tukajya muri studio session nakama ama idea kangira inama aranduta n'umuzima usanzwe buriya nyine ngira inama no ku bindi bintu na ndi no muri ghetto nakubise namubwira ati Pasi nyohereza nka gitanu yanyuze agacumi nyine turi bisanzwe ngo ngira ibiceri bya danje nge ntabwo ibyo ngibyo mbizi aho wiki wa umukire wa kivuge ntabwo mbizi actually tu ego ntabwo mbizi ukunda amafaranga bya tari ntabwo ari bya danje ariko ndayakeneye urayakeneye buriya se ubonye nk'umumeri w'umukecuru ntabwo ni ibintu bike nakora kuri amafaranga ntabwo nyakunda nyine ntabwo ngira urukundo rwa danje kuvuga ngo I can do anything for money no ariko nyine ndayakeneye ariko ntabwo nakora ibintu byose ntabwo wambwira ngo reka ngucire mu maso ngo nkwereke ngo mbyemeze si byoroshye ariko nyine se wowe uri kubaza aba rich kid nawe ukagira ngo kumvanga ngo rich kid aba yafite rahata nta ibyo bintu wabisubiza ubuzima nk'icyo kibazo nyibarije ngo cyo okay mu ubonye nk'umukecuru buretse wumva abandi bana bakeneye amafaranga mu ubonye nk'umukecuru ufite amafaranga
Oya, Babu, babuze ngo ukureme ijisho. Eh, bamu mafaranga. Eh. Kuba aho bazi ko bari kuramo natanze amafaranga ngo yo kuri rivura. Oya ntabye nakwemera mwana. Amafaranga ni ubusa. Okay, arantwaye cyane ariko ntabwo ari byo bintu bimataringa. So indirimbo yamaze kujya hanze, wabonye umusaruro umeze gute kuba Pasi yaragiyemo mugakora wati. Byiza cyane, ni byiza cyane. Byamuje n'abantu bakuru banje bo muri game muri industry, byatumye tumenyana, tuba inshuti. Nyine like aho usanga nyine abantu tuziranye abantu turi muri jenoside imwe muri music ariko none byamaye n'abandi bantu bakira badanje nyine nk'abandi mu nacinga n'abaji babarenze ubwo iki ni cyambere cya kabiri nyine byamaye experience ngiye pasi n'umuntu banagiye muri guma guma yaririmbyemo yararimo ariko bakansaba kwa ko ndi umwana kazi umuntu none ubu ngutu akazi dufitanye indirimbo narabyinye indirimbo z'inzizi no mu mutwe byadanje. So rero nyine ni navuga ko ari nka success kuri njyewe izimwe mu nzu zanjye ziba zibaye mamutu. Ubwo indirimbo ya TNP wakundaga ni nk'iyi? Njye nakundaga indirimbo abafitanye na Nasoni ivuga ngo ngeke ko yigurisha kuko yana kugura nayo izi ndirimbo bora nk'iyi niko bita niyo bakoreye noza pipa Yego ni sawa cyane n'ubwo kuba namenye hari nk'ibihangano byanjye byamenyekana ku nyine wamenyekana kubirusha ngiye namenyekana kubirusha nyine ibihangano byanjye bikamenyekana niyo ngiye ntamenyekana ntari bito ariko ibihangano byanjye mbona bigize byo enjoying kuko niba ari icyo cyambere cyo gishimisha artist nuko abona artwork z'abantu bari kuzi enjoying bari kuzikonsoma nyine bawumva uruhutse tu ya ni sawa cyane ntari bi indirimbo yitwa Watif yakoranye na Pasi Kizito ni indirimbo nshyashya kabisa nziza mwajya namukareba Watif remix hari iya mbere ubu ngubu ni remix iri hanze iya mbere avuga ngo kora verse ya kabiri muri verse ya kabiri ya Pasi yawe ndivuga mu ndirimbo ya mbere yavuga ngo kivasi ya kabiri ntago yaririmba yari freestyle yari karakanye yari aga freestyle yari aga verse kamwe kwa nyine ah wayiririmbye hano araka freestyle yari aga freestyle kavuga ngo iki What if oh it is suji ari ho niyo post ku hari rimbya mwituruye what if oh it is suji ari ho ru chamber kana kawe buri munsi what if oh it beast ya gutwa inika kuka kurusha ko sexy e this cage and no balance ni budafite nyashi ya kwambara ni budafite cash ya kwa mama umva girlfriend wa guci nyuma ubyangu byemere afite indi ni gakunda asura muri weekend bagasunda uri mu cyumba urimo kugatu umva boyfriend waguca inyuma ubyanga ubyemera afite ikindi cyane akunda acuba arasangira ifege n'icyuma wowe ugatahira boni n'uwinda gukunda ntabwo rero isi uri kubimenya nk'akadenke urumva ushobora kuba ufite nka baro hari na pano ya basket ugahita ugatupa nyine akadenke gusa nyine iyo lyrics niba utari kuyisobanukirwa ntabwo buriya butumwa bwa kugenda ego pe ako kantu niko konyine wumvishe wabaza reka buri wese nyine agenda afatamo niyo mpamvu nkabajije ubwo nabyo nibyo ni sawa cyane yego reka tudukore ariko mbere yaho ni iki generation turimo kano kanya urubyiruko abana bato nyine Gen Z bashobora gukora kugira ngo birinde kuba depressed birinde kuba depressed no gufacing a reality no kugwiza ukuri nibyo bintu byonyine bibura kuri bibura hano kugira ngo twishime ni umuntu wavuze yuko kera habagaho ibyo bintu by'intambara ibintu bimwe bigiye bitandukanye ntibinage no muri kuvugwa cyangwa se ngo ube mu bantu sibyo do you think you call depression biri real cyangwa se biterwa n'uko wenda habaho icyo kintu cya generation kuba twarabaye abanebwe cyangwa se ibintu byacu byose byaroroshye noneho akaza muri icyo kintu cyo cyangwa ntabwo twumvaga ibintu bya depression hari n'abantu benshi batazi n'icyo n'ibyari byo ubifata gutubona depression is real byose byivuze byose nibyo depression real ariko nyine iterwa nyine n'ibyo bintu by'uko ibihe byoroshye iyo byose nibyo iriho ariko iterwa n'icyo kintu nyine cy'uko twaratese nk'uko nabivuga tu
ariko nyine ikintu cy'ambere kitera nuko utibwiza ukuri like nkangwereka urugero ngo ndagutanga urana nk'ukuntu nk'ikoranabuhanga nige akenshi rya te depression ati gutere nk'ukuntu wowe none hanga uburi muri kombe nk'umwe ndi muri competition na banabo ataho balenshaka ngatambuga tari kuri balenshaga banabo njyawa bayitaye gute kandi kwa ko nyine ndi kumubona nta ariko nk'akera Kaniza bwo yabaga yibereye mu cyumba ati we ikibazo yabaga afite depression yabaga afite rekuvuga ati ko ino sanguranye hene gute koko wazongo ntago jashobaga ko yavuga ngo Cristiano muri America kandi ati byo se nabi avuga ati muri rumwe reko bamunjanye wahano hirya just like that so rero iki gitereye depression ni niko na buhanga ko ngiye ndi muri competition n'umwana wa Texas ndabate bro urabona cyane ari cyane yifunze nyine nuko uri muri competition y'abantu mutari no kurugira mutari no kuri live bikagutera depression ngenda bona rema yambaye iherena rya bring nanye ngatangura mu cyatanu cyanjye ngatangira ngahita nambara igifeke cancer y'ugutwi rero n'ufutu ni hatari ubwo cyambere nuko abantu ba facing reality ya uga facing reality ukibwiza kuri wowe burereka ngo ushaka kubeshya abantu bose bo kwisa ariko wowe ntuzibeshye ya ntabwo byashoboka iyo wibeshye nyine wakishe Ese wacha natandi bayagiye reka dushimire Dora ariko kandi dufate time turebe indirimbo ye ya remix yakoranye na Passy. Utubazo se muradusimbutse. Utubazo reka tutureke. Byo fresh. Okay. Hanyuma hariya kuri Instagram twagutse. Tuka call me Diaz Dollar. Ubanza call me ukaje bifatanye. Call me Diaz Dollar. Bifatanye na kintu kimwe kiri hagati. Call me Diaz Dollar. Ni fresh. No kuri TikTok everywhere. Yeah. Everywhere. Ni sawa cyane. Yeka DJ Mwa twereke indirimbo Watif ni remix ya Diaz Dollar yakoranye na Passy Kizito. Kandi mwashaka kuri platforms zigiye zitandukanye ku ma audio platforms zose ndetse na YouTube hose iriho yitwa Call Me Diaz Dollar kuri Instagram n'andi agiye atandukanye. Tumushimire cyane DJ Mwa. Let's do this. The Choice Live.